reka musuze kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza muri Johannesburg kwa mbere mu ntara ya Gauteng cyangwa se Gauteng muri Afurika y'Epfo. Ikamyo yagonganye n'imodoka itwara abanyeshuri ya minibus, haza kuburirwamo ubuzima bw'abana bagera kuri 13 bigaga mu mashuri y'incuke abanza, bose bitaba Imana nk'uko byagiye byemezwa n'abayobozi. Ni inkuru ngira ngo tuze kuza kuba tugarukaho. Murumva abana 13, murumva uko imiryango yabo imeze. Iyi ni imwe mu nkuru navuga ko iri gukomeza kugenda igarukwaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye n'ubundi hariya muri Afurika y'Epfo. Nk'uko byemejwe n'abayobozi, nari maze kubibabwira, raporo z'ibanze zagaragaje ko abana 11 bigaga mu mashuri cyangwa se bigaga nyine mu mashuri y'incuke bahise bapfira muri iyo mpanuka ako kanya aho yabereye, nk'uko muri kugenda mubibona kuri screen zanyu, mu gihe abandi 2 bapfiriye mu bitaro nyuma yo gukomereka bikabije. Birumvikana bahise babafata nyine barabajyana kugira ngo bahabwe ubutabazi barebe ko bagarurirwa ubuzima, ariko birangira nabo bitabye Imana. Iyi modoka aba bana b'abanyeshuri bari barimo yari itwaye abanyeshuri n'ubundi ibajyanye ku ishuri, yari bajyanye ku mashuri agiye atandukanye, dore ko bigaga mu mashuri abanza, yewe hari harimo n'ayisumbuye, hari harimo n'abigaga mu mashuri nyine yisumbuye atandukanye. Ibi ngibi rero byaje kubera mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa Johannesburg, ubwo impanuka yabaga hagana ku isaha moya za mu gitondo z'amanywa, nk'uko n'ubundi bigenda bitangazwa. Urebesheje amaso urabona ko rwose ari impanuka ikomeye cyane, impanuka iteye ubwoba, kubona nyine abana bagera kuri 13 bose bahasiga ubuzima. Mu by'ukuri navuga ko ari inkuru nyine ibabaje cyane. Abatangabuhamya bavuze ko imodoka cyangwa se imodoka y'aba banyeshuri yarimwo abo banyeshuri yashatse kudepansa izindi modoka ngo iziyiteho aho zari zihagaze mu muhanda, maze iza kugongana n'ikamyo, birahurirana nyine imbere nayo n'ubundi yari yaje kudepansa. Hanyuma rero bihita n'ubundi bituma iyi minibus igongana n'iyi kamyo, ariho iyi mpanuka yaje kuza kuba yava. Polisi yo muri Afurika y'Epfo yatangaje ko iperereza ryatangiye no gukorwa kandi kugira ngo umushoferi w'iyo kamyo nawe azabazwe niba hari uruhare yaba yarabigizemo, kubera ko nawe yagendaga ku muvuduko n'ubundi ngo ukabije. Dore ko bavuga ko minisitiri w'ishami ry'uburezi mu ntara ya Gauteng, Matome Chiloane, yabwiye abanyamakuru ko umushoferi w'imodoka y'abanyeshuri nawe yatangiye gukorwaho iperereza, kuko hakekwa ko yaba yaragendeshaga n'ubundi iyo modoka mu buryo budakwiye, hakaba harajemo n'uburangare cyangwa se umuvuduko n'ubundi ukabije uri hejuru. Serivisi z'ubutabazi za Gauteng n'ubundi zahise n'ubundi ziza nyine gufata aba barwayi, ndetse harimo n'abana 5 bajyanwe mu bitaro bya Sebokengo, mu gihe abandi 2 bajyanwe mu bitaro bya
Kopanong kugira ngo n'ubundi bahabwe ubundi buvuzi. Umushoferi w'imodoka nawe wari utwaye aba banyeshuri nawe yaje gukomereka kandi ari muri bano bajyanwe n'ubundi mu bitaro kugira ngo n'ubundi bakomeze kuba n'ubundi bakwitabwaho. Ni impanuka mu by'ukuri ubona ko ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hariya nyine muri Afurika y'Epfo byagiye byandika iyi nkuru, cyane ko ni inkuru dukesha ikinyamakuru timeslive.com n'icyitwa News South Africa, hari n'icyitwa kandi Prince Vendredi Park, hari n'icyitwa African News, hari ngira ngo ni ibinyamakuru bigiye bitandukanye ndetse no muri South Africa n'ubundi byagiye byandika iyi nkuru. Rero twavuga ko ariho source y'iyi nkuru tubagejeho n'ubundi twayikuye. So ubundi rero mbashimire, wenda nanze kwerekana amafoto kubera ko amafoto y'aba bana n'ubundi biba bibujijwe kuba wayashyiramo kugira ngo n'ubundi uburenganzira bwabo n'ubundi bukomeze kubungwabungwa. Ntabwo biba byemewe kuba wazana abana rero kuri izi mbuga. Ikindi kandi murabizi ko amahame agenga uyu muyoboro, ntabwo biba byemeye kuzana amashusho ashobora kuba yakura abantu imitima cyangwa se amashusho yose agaragaza ikimenyetso cy'amaraso. So byari ibyo rero, tukomeze kubana amakuru yacu ari imbere.